yongeye yikozeho yatuka byegitero kugace kamabenga cyane ndazi nyakubiri muzino muzingo n'umuntu kumukunda kubivuga ngo mugiye kuyabuye muzino muzingo ubwire uko bikoze n'uko baje gutera kuri position zacu za mabenga ndetse bagashaka no gukatinga iruhande mu aho bita muri kawunga ariko ubwo ni kuvuga ngo twari dufungiye ibirindiro kuri mabenga aho ngaho ingabo za Juventus zabashushubikanye zageze hafi ku kilometero 18 bikarakaho bita rwindi ubwo ngo mabenga twahavuye twinjiramo mu birindiro byabo bari bafite turagatesha kugeza ku kilometero 18 bya rwindi abo bantu bari kuri goma abavandimwe nabo niba banyumva bafite ubwoba bw'iki ko tuzatubazaniye amahoro umuntu akuzanira amahoro ukahunga amahoro barabigureka reka nkubwire ukuri kwanjye niko nkubwira akunda kuvuga ngo ndakubwira ukuri kwambaye ukuri abandi bavuga ukuri kwambaye ubusa ariko ntabwo tugiye kubanyaga ntitugiye kubavutsa ibyabo bafatira urugero se ku bantu b'ikiwanja ab'ikiwanja ab'irucu ab'irubaye mabenga ab'irumangabo aho dufite hose harahumeka amahoro abandi se bagira ubwoba bwica ahubwo bazihubutse tuhageze imana n'ibidufashamo nabo bakabigirwamo umugisha oya aho ngaho icyo gice ni ukuvuga ntabwo ari gusatira goma ahubwo ni gusatira akarere kandi bita beni kuko birasatira mu karere ko bita kanyabayonga ariyo kanyabayonga ihanye mu rubibi rubero na rucuru rero ni teritwari ya kabiri turi hafi yacu ry'iyo rugo turi hafi yayo rwose bitari munsi bitarenze bitanu abaturage bacu ubundi bahunga izo nduru z'amasasu urabyumva ariko aho tumaze gufata hose buri muturage wese aragaruka kandi akisa akiyumva mu mahoro induru ntijyiburana n'ingoma kandi aho induru iri amahoro abasa n'aho ahagaze ariko wumve ngo abirukanka bose turabahumuriza tukabasubiza mu byabo tukabatekanya n'uwabuze icye atambuwe iyo bigeze ngombwa tukabigaruza turabigaruza kubyara batatu ikibazo cy'ishuri ntabwo kiratekana ntikirajya mu buryo kuko turi muri gahunda yo kubanza gushaka amahoro n'umutekano ku baturage ubundi ibikorwa byose bikagendera kimwe ubundi twebwe amasezerano yabwije ko ntabwo ajya abaho niba wumva ko turi kutwubahiriza umwanzuro wavuye mu bakuru b'ibihugu by'umuryango wa yase tukavuga tuti reka bishyirwe mu bikorwa nk'uko bisabwa abato turabatongana bakizwa n'abadatongana umusumba twagirana amasezerano nawe ku mwiherero guca amwica urusasu ku ndege guca atumbaho ibintu amasasu ujya rutura urumva umuntu mwagirana amasezerano ati ayo masezerano yaba asate iyo uvuga ngo umutwe kabuhariwe ubundi umutwe kabuhariwe w'abanyekongo ni uwa emuventuruwa nari sultani makitanga ubu ni umutwe kabuhariwe naho indi yose ni ubusa nk'uburarwa ndakubwije ukuri erega ibikoresho dufite birahagije ibyo baduhaye birahagije bizatugeza aho dushaka icyo ni icya kabiri nk'uvuga ni ugusubira inyuma none se niba uzi ko umuntu wese n'umuntu uhagaze agira icyerekezo hari uwerekeza nosi hari uwerekeza esite hari uwerekeza wesite hari uwerekeza cawusi ko umuntu uhagaze ndakubwira ngo arahagaze mu mpande enye z'isi hari agoca guhate noro side niba se tugomba guhanga amaso muri side ariho guma muri wesite bakaduturuka inyuma twabireka se tugomba kwibona umwanzi aho baduturutse ni mu majyaruguru ayo majyaruguru rero twagomba kuyasatira rero kugira ngo duhashe umwanzi kuko n'ubundi bashwiraga iberekeza amashyamba reka tube tubarushye muri iryo shyamba tubone ko abaturage bacu batekana icyo ni cyo twarwanagaho cyane ibigezweho bihagaze kuma kandi bimaze gukorwa biragaragara kuvuga ngo nta banyapolitiki dufite nta bapolisi dufite ntacyo tudafite icyo dushaka gusa ni kugenda mu mahoro tukagenda mu mucyo twubahiriza amasezerano y'ibihugu n'ay'isi ariko nagira ngo narabivuze kenshi ibyago kuri twe no ku badukunda ni ugusubira inyuma kandi ibyo ntibibaho reka nkubwire ngo uwemeye indemera n'ibihenehene byayo ntabwo wakwemera ingwe nurabiza ngo ureba nabi ubwo muriro niba uducanaho tuzawuta twagifashe nk'ubusa n'ubundi nk'uburarwa ni ibisanzwe kuvuga ngo turimo kwitara ku batuye ahubwo ni bushyashya iyo bemera bagafata indege ya rutura nk'iriya bakaminja urusasu ku baturage babatoye ahubwo amajwi yo babahaye yapfuye iki ni uko bidashoboka ngo bongere bayamire bayasubize mu nda yabo wasamya mutora ashobora akamira ibyo rwe akabisubiza mu nda ibyo ni bidashoboka ariko iterabwoba ahubwo ndagira ngo bakabayeho bihandagaza avuga ati abanyagihugu igice kimwe cy'abanyagihugu reka tugitwe icyo gice uko umuntu aturuka gutanga amahoro aturuka kumanura indege nka ziriya za rutura bakabishimira ngo reka indege zimanuke zijye kurasa abaturage ibyo bibaho none se niko byagenze akaboko kabo gahora gatandatu mu kigo cyo kurasa inyeshyamba barasa abaturage n'imyaka yabo n'amatungo yabo icyo ni ishyamba iyo ubona abakuru b'ibihugu ndetse batuye mu bihugu biyobowe neza nk'icyo cyanyu cy'intangarugero mu turere turi twinshi iyo abakuru b'ibihugu bicara bakavuga bati ikibazo cyo muri kongo kigomba gukemurwa n'uko bagomba kwicara bakaganira abo baturage abo bayobozi b'ibihugu ni bo injiji si nibo baswa ubwo mutwe tubyitwa nande rero niba utwo tumutwe dutera byoba kugira ngo biduhane ninde wabitwita ngo biduhane reka none nakubwira ikindi cya kabiri mu nyamakuru yego ubusu
ati ndundutse umutwe witera bwoba nibwo twaritse nyine yo guverinoma imisozi n'indashatu icyo gese twicaraga dusa dute buri munsi se twaba dusa dute twahinduye ibarasi nk'urwumva nibwo sompate kamayo kuko mu cyo tugandana nabo twari umutwe politiko militaire M23 rimwe kabiri gatatu uyu munsi ku nshuro ya kane ntabwo bahindutse urwumvu rwo kugerwa bahinduye ibara kugira ngo batwite umutwe w'iterabwoba icyo ni kimwe icya kabiri ko bizwi neza ku isi mu ruhando mpuzamahanga FDLR ko ari umutwe w'iterabwoba uzwi qualifié au niveau des Nations Unies uyu munsi iyo bahoberana bagahoberana n'umugore n'umugabo bari mu gitanda kimwe ubwo koko uwuhoberana n'umutwe w'iterabwoba natwe tuwurwanya tunabaga turwanya muzema bari abasize bakoze mu Rwanda iwanyu ara ya Kivu y'amajyaruguru mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu iravuga ko abantu barenga 20 bishwe n'abarwanya imitwe yitwaje intwaro mu karere ka Mashisi mu byumweru 2 bishize iyo miryango irasaba leta guhagurukira icyo kibazo inkurirambuye ijimishukani bakomera Iyo miryango ishinja imitwe ya Nyatura Bazungu na APCLS kwica abantu barenga 20 mu duce dutandukanye twa teritwari ya Masisi mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru ibi bikubiye mu itangazo ryashyizwe hagaragara nihuriro ry'amashyirahamwe haranira uburenganzira bwa muntu muri ako karere ivuga ko ibabajwe no kubona ubwicanyi nk'ubwo bikorwa mu gihe ntara ya Kivu y'Amajyaruguru iyoborwa n'igisirikare muri iki gihe intego yo kubashyiraho yari ugufasha umukuru w'igihugu Felix Tshisekedi mu mugambi wo gusenya imitwe yose iteza umutekano muke mu burasirazuba bwa Congo Emmanuel Nzakira umwe mu bayobozi b'urubyiruko mu karere ka Masisi avuga ko barambiwe gutotezwa n'iyo mitwe isa nkaho yigaruriye ubuyobozi atanga urugero rw'abarwanyi b'umutwe wa Nyatura FDDH Bazungu ukorera muri groupe ya Bashali Kaembe wishyuza umusoro wa buri cyumweru ku baturage aho tugeze twahuza aho duhera cyo twakoze tubona ko nta mfashanyo tubona leta ya Kongo isa naho yatereranye aka karere kigaruriwe n'imitwe twaje ibigwanisho abaturage bari gutanga ibyo kurya buri muturage ashinzwe gutanga 8,000 ariyo 1,000 francs buri cumweru muri iki gihe bakoze isoko ubwo buri mugabo agombye kuja kurirema akaririma agira icyo agira cyangwa ntacyo yatwara muri iryo soko ariko ngo ajye kurihagarara mu kugahata umugabo ushobora kubura muri iryo soko ku wa gatatu agomba kujaho ibiboko ikirenze icyo hari amajito arara salama agenda azunguruka umugabo buri mugabo agomba gutanga 1,000 francs kugira ngo arebe ko yarengera ubuzima ayo majito yanditseho ngo ni apuya la sekirite ubwo turi mu gihe kirenze cy'ubukoroni bwana journaliste ibyo tusaba ko administrateur guverner bose bafatanye na leta ya Kinshasa kugira ngo amahoro aze kugaruka abenshi bahanze amaso urucuru kandi na Masisi nayo iri guteseka bihambaye aba bavuga ko ubuyobozi bufite inshingano yo kugarura amahoro n'umutekano birambye ku bakongomani bose nta n'umwe uvuyemo bavuga ko umutekano muke muri Masisi uterwa no kutagira ubushake ku bayobozi ibyo bivugwa na Like Barikeka umusenguzi mu bya politiki ya Congo ubwo yaganiraga n'ijwi rya Amerika ni ibintu bibabaje cyane kubona bariya nje bonita amabandi insoresore zitwaje imbunda nje ndabona ko leta ishyizemo imbaraga kamanza yasansibiriza abaturage ikabereka ibibi byabo basore byayo mabandi abaturage bo bonyine no kubishikirira bashobora kubishikirira kuko abenshi usanga ari abana bavuka mu karere ari abana bacu ari abana b'abavandimwe ari barumuna bacu ari bakuru bacu uyu yongeraho ku ikibazo cy'umutekano muke muri Masisi ndetse na Kivu y'Amajyaruguru gifitanye isano na politike kuko usanga hari abanyapolitike benshi bakorana bya hafi n'iyo mitwe kuri we ubutabera bukwiye gufatira ibyemezo bikwiye abo bose abo banyapolitike na abanyapolitike natekereza ko nabo hari baba babifitemo uruhari ariko nje ndabona ko nimba bariho n'abanyapolitike bazwi nibabafate babafunge nibamara kubafunga umutekano ugaruke mu baturage kuko ninze z'umutekano zirahari ariko noneho icyagorana nuko babafunga bakabafunga none ejo bakaba babafunguye ariko buri muntu azize icyaha cye gatozi byaba byiza kandi n'intambara yashira muri Masisi uretse mfuza hato na hato amabariyeri hirya no hino muri Masisi nayo akomeje kuba ikibazo ku baturage baturiye uturere twa Sake na Rubaya aho abagenzi bakoresha umuhanda mugari
bava mu mujyi wa Goma berekera muri Masisi bishyuzwa amafaranga igihumbi nkuko byemezwa na Siborurema Pite umuyobozi wa societe civile mu mujyi muto wa Sake we abona ko ibyo byose biterwa n'umubare udahagije w'ingabo za Kongo FARDC muri utwo duce bariere vraiment ni bintu bigoye population cyane ko usanga ku mabariere hari ubunyanyasi bwinshi hote hote bw'abaturage suva bavuye mu misozi basanga umuntu araje bakamuhagarika bamusaba carte d'électeur oya batayifite cyangwa bafite ibindi bipapuro babona bitabahagije ugasanga bari kubahohotera cyane gouvernement iko gishoboka baraforce abasirikare misozi yaboneka ari abasirikare bakeya kuko usanga kubonanga muri hejuru urenze nko muri grupema ya Kamuruzi ukajayira muri za Bashali n'ahandi n'ahandi usanga ahandi hakeye hari abasoda bakeya amagrupa arume cyangwa se bitwa yitwaje mu Rwanda ikaza ikahawuki. Ijwi rya Amerika ntiryabashije kubona ubuyobozi bw'akarere ka Masisi ngo twumve icyo buvuga kuri iki kibazo cy'umutekano muke. Jimmy Shukrani bakomera. Ijwi rya Amerika Igoma. Abaturage bahunze imirwano hagati y'ingabo za leta ya Kongo n'inyeshyamba z'umutwe wa M23 bari mu nkambi z'agateganyo za Kibati na Kanyarucinya baravuga ko bafite ikibazo cy'isuku nkeya aho bari, kutabona aho batuye hakwiye ibikoresho by'ibanje n'ibiribwa. Umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Ali Darius Ashanka yarabasuye mu mpunzi zigera hafi 50,000 zituye muri izo nkambi.